Nariye abantu, none inzuki ziri kurya, ziri kurya. Mumbabarire, mumbabarire, mumbabarire. Nanjye nizinye. Mumbabarire, mumbabarire, mumbabarire. Ziramwica, ziramwica. Ziri kurya we, ziri kurya, ziri kurya. Bana we. Mumbabarire. Kanihegere. Ahantu abakameze bose nagiye hirya no hino shaka no mu nyanza mitana mbakuramo. Jya yumva sha nijye muganga nawe naho bintu urabigaruza mwica. Za nzuki zigomba kumwica atagaruye ibyo bandi yangije. Kereka ibyo byonyine atanze n'ibyo abandi akanabikuba kuko ibi bintu agomba no guhigura. Umutungo w'uyu urahageze. Tugiye gukira mana. Umutungo. Ni ukuri turagabana turinganyize, turagabanya turinganyize. Ni ukuri nawe turaguha pe, turaguha, umva, turaguha, urakoze. Twaye ikaze bakunzi bacu mwebwe mudukurikirana umunsi ku munsi. Uyu munsi rero nanone natembereye ahantu kure mu ntara, ahantu ku mazi. Cameraman nawe narigenda ababereka. Nifuza ko twagira ibyo nabereka kubera ko nanjye bampamagaye barambwira ati uko byagenda kose ngomba kuba mpari. Ndi kumwe n'abana b'abakobwa, ndi kumwe n'aba sinzi mbaraba mama cyangwa se simbizi, ibyo sina ngombwa cyane, ariko bambwiye ko bifuje ko naba mari nk'umunyamakuru. Bite? Ni byiza. Amakuru yanjye ni meza. Rero tuvugana ari umukobwa twavuganye kare wahereka aramamagara cyane. Muri mwe ni uwuhe? Mba mfite ubwoba. Niko ninde twavuganaga? Muri mwe ninde twavuganaga? Ni njyewe. Hanyuma rero twavuganaga umbwira ati njye ndashaka kuba uhari, ni nariwe amafaranga ariko nabonye umuganga ugomba kubinyemurira. Bimeze bite? Muganga niwe wakubwiye ngo muze hano kuko mbasanze ku mazi. Niwe watubwiye ngo tuze hano bidufashemo. Hari amafaranga ufite mu ntoki? Nayo nyine ndaza kumuha. Okay. Hanyuma data tukamwegera ubwo yampaye uburenganzira ndumva bitaza kuba bigora. Nyabarongo nkwambutse Nyabarongo. Jya ninde wanga umuntu wawe njyewe munzongere cyo. Muraho, muraho, muraho neza. Nizere ko bitakubangamiye kuko wari wambwiye ko ntari. Ntari bijyari rihari, ntari ikibazo kindi cyari gihari. Basanze hano muri hano ku mazi, ni ahantu hateye ubwoba cyane, ubu umuntu aguyemo ntiyaheramo. Umuntu yagwamo agaheramo, ariko nubwo yagwamo dufite imiti dukubitamo wa muntu agahita azamuka atarapfa. Musanganye n'abana b'abakobwa ko bari hano. Aba bana b'abakobwa bari hano bambwiye ko hari igisambo cyabatuburiye, babwira ko bazasanga hano ku mazi kuko ntari nzi aho kikagirije. Ndababwira nimba cyarikagije no ku mazi kikabatuburira, nanjye nzagitegurira ku mazi. Niyo mpamvu basanze hano kugira ngo mbategure icyo gisambo, ndebe nimba ari byo koko cyangwa atari byo, kuko tubishakishiriza ku mazi kubera ko ari naho tuzingurira abantu b'abatekamitwe nk'abo ngabo. Data, biraza kugenda gute? Biraza kugenda gute abakobwa? Muraho, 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 muraho. Mwakoze kwitabira. Igira hino ntacyo bitwaye. None twahuye cyagiye tuvugana wa munsi, mumbwira ko hari igisambo cyabatuburiye kikabatwara amafaranga. Mbabwira ko ubwo muzaza mukasanga tuzahura hano ku mazi. Nahageze kare mbategereje ntazi ko mukije, none ndabona mushe. None se bakobwa ko nabatumye amafaranga y'umufuragiro 70,000, ayo mafaranga mwe mwabonye kare yakorana n'abakurambere, tukabona uburyo twamureba nimba tumushitura mu mazi nabo nkamukuramo, ko ndi kureba arimo ariko ko ashobora no kuza kubonekamo. Twayabonye, twayazanye rwose. Muzane turebe abakurambere nimba bayakira. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 70. Ndabona yose neza. Bakobwa rero zane hano yamahereka dushimira abakurambere cyane. Reka noneho turebe abakurambere bamwe basabye, dore ajya amafaranga bari bayanzaniye. None bakurambere munyumve, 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 ni mwewe mvugira, ni mwewe mvugira, ni mwewe mpamagara, ni mwewe mubishakashaka amafaranga barayazanye. Rero bakobwa amafaranga ubwo muyamaye abakurambere kanze ndebe ko bayashimye, hanyuma turebe mbahamagare numve nimba bayashimye, hanyuma turebe igisambo nimba kiboneka. Ndahamagara wanga umukobwa kakode nakanganya Mukamana, ndashaka kuvugana na Mukamana. Bya bintu narakubwiye urebe ko atari ibyo, narakubwiye bya bintu nibyo. Naramubwiye ngo natitwara neza bazamutuburira, abatubuzi bariho. Ndetse bagutuburiye angahe? Banuburiye 300. Ndagukubitisha inkuba nkwambutse nkuhira guhinga iyo nazeho nazaho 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 naze. Ngiye kumuteza kuri inoze. Burese birimo biramushika. Birimo biramushika. Birimo biramushika. Amatwi akurambere bakobwa. Umuntu wari buturukemo hano nta kundi kuntu umuntu araza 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 araza. Ariko umuntu ninjyewe nyirakagira mugana wakubiye mu ngoro umuntu nkamukuramo abandi bamutwaye njye ndahamagara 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 cyangombe cyangombe kwabye vayo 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 Fata. Ndahamagara arimo biramushika biramushika ndahamagara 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 ndashaka umuntu wanga Korodina akamwangira urugo akamwangira umuryango yitwaje ubutubuzi ubwo aribwo bwose ndaguteza amahembe ndakuryanisha ndaguteza urushwima ndahamagara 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 ndahamagara. Abakobwa abakurambere bambwiye ko mutekereza iminota 5 yonyine akabaraje ngaho mu gihe hariya ndaje ngire gute ndaje mu kanya mubereke muhagaza ngo ari kutunguka mu mazi. Ndahamagara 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 mbese koko byangombe byangombe cyangombe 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 ndahamagara ndahamagara ndashaka umuntu wanuburiye abana akabatura akabatesha umutwe bakabagiye kwahukana mu rugo no mu muryango wose bakaba bagiye gutabana bakajya bate umva bakuru umva umusogongero bawumaye. Ndi kubona nkabona nkabishika ya bakobwa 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 kumwe ndamureba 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 ya bakobwa mwamubonye imiti yanjye abakobwa igisamba ndaguteza inguma nguteze amahembe akateza bya bintu birashoboka siko bya bintu birashoboka mumbabarire mumbabarire wabikoreye mumbabarire nariye benshi nariye ibintu byinshi nariye abantu none inzuki ziri kurya mumbabarire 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 ahantu abakameze bose nagiye hirya no hino sharaka no mu nyanza mitana mbakuramo yumva sha nijye muganga nawe naho urabigaruza za nzuki zigomba kumwica atagaruye ibyo abandi yangije kereka ibyo byonyine atanze n'ibyo abandi akanabikuba kuko ibintu agomba no guhigura. Abakurambere ntabwo bajya bakinishwa azatanga kubera imbaraga zacu kandi natabihugura nabwo bizamukurikirana cyangwa bikurikirana umwana we cyangwa bikurikirana kuko aba bantu bagiye kuvuga bababaye cyane kugeza ubwo bangeraho njyewe nkora ibintu bikorwa kandi byanze nanamuteza ihembe rikamukubita rikamutura hasi. Buriya rero kuko bamuteza icyo ni ikimenyetso cya mbere cyoroshye kugira ngo kitazongera no kumubaho. Naho ubundi njyewe ubwanjye ku giti cyanjye njyewe muganga wizewe neza aramutse adahiguye biriya bintu no gupfa agomba gupfa warahina no gupfa agomba gupfa. Nibyo dushaka uko mumubonye si bihagije nibyo birahagije. Ibyo bibwe bizagenda gute muze? Ibyo bibwe byose ibyo yabatwaye byose ngiye kugenda nongere nza n'iyindi nkuba imuteze ihembe none uri mushika byose ibyo mwibyo byose muzabana abakobwa banjye. Kandi murakoze cyane. Ikibazo mfite ni ziranzuki buranago zira kumwica kandi none ibintu yemeye kubitanga. Niyemera kubitanga ntago ziri bumwice kuko ndazihagarika ariko atabitanze n'ubundi zamwica. Ariko we yivugiye ko asaba imbabazi kandi yemera kubitanga. Iyo asabye imbabazi rero umwana wanjye arazisaba akazana ibyo abandi atwaye kuko n'abantu baba bakutanze byaho kugira ngo babone uko abakurambere baza kandi gushimira abakurambere ngomba kumuzana nkamubereka. Nuko bigenda nkavuga ni dore wa muntu noneho abakurambere murebe yagaruye iby'abandi kugira ngo inzuki zireke kuguma kumukurikirana. Nyine arabitanga. Arabitanga kuko ntahari ntagatuje. N'imbaraga uko ibyacu biragaruka. Biragaruka nimushaka mu. Umva nukuri urakoze pe, nukuri urakoze. Buriya kuriye. Niko cya kimenyetso cya mbere kigaragaza ko nibyo yibyo ari bubitanga kuko niyanarara atabitanze ntago yarara namuteza no kwambara ubusa ngewe niko nteye. Izi ni indwara muvura ni izihe muze? Tuvura indwara nyinshi cyane nk'amarozi, tukavura indwara ababuze urubyaro turabavura dukoresheje imiti ya gakondo, abibwe nabo tugarura ibyabo uko babyibye, ariko tukabigarura tumanje kugenzura tukavugana na nyir'ukwibwa neza akadusobanura uburyo yibwemo ku buryo ki ibyo iyo yibwe ibintu byabo byose turabigarura kuko maje kugarura n'ibintu byinshi cyane. Hari umuntu bibye inka iyo narayigaruye, hari uwo baherutse kwiba amagare mu nzu ayo narayagaruye. Ibintu byose mbese turabikora tugatanga n'imiti bahingiraho nayo tutayitanga. Hanyuma se abari hanze y'igihugu ho bigenda gute? Abari hanze y'igihugu turabagira nomero wenda bakubonaho cyangwa wanabafasha bari aho baherere mu bihugu bitandukanye nta kibazo. Nomero ndayigira. Bivuze ngo bakwandikira WhatsApp ibindi mukavugana icyo babasabwa ni iki? Icyo basabwa ni nomero yanjye kuko bagenda ndangirwa n'abandi ntago ari nge wiranga nk'aba bakobwa ejo bazabibwira abandi kubona bino bintu kuko nge bino bintu ndi bubishyire hanze abantu babibone. Abashobora kubibona bari nko mu bihugu bitandukanye Amerika, Australia, mu bihugu bigiye bitandukanye hubafasha gute? Mbaha nomero yanjye bakampamagara ubundi nkajya nkoresha imiti nkoranye n'inuza na telefoni rimwe na rimwe bibereye iyo ngiyo aho ngaho ikagenda mu muyaga niyo nakomanga kwibuye ryanjye gutya navuganye nawe ku rurimi mu guhuza hari ikintu iyo miti iragenda n'ubundi yitera mu mazi nkuko niyo umuntu yavunitse cyane nko kumwunga nunga igicucu ntago nunga umuntu ngewe nuko mgenda mbigenze. Nge nashakaga kwibariza akabazo ubu nanjye nta kuntu mwamfasha nkareba ko nanjye nabona umutungo. Kugufasha kubona umutungo biroroshye cyane, ibyo bintu ndabikora rwose. Icyo kintu ni ikintu ushobora kugukorera mu buryo bwiza nk'uko ubona abantu baba bararindagije abantu muri ubwo buryo, hari n'igihe baba baranabaroze n'inyatsi n'izo nyatsi ngenzi kuraho nkaguha umutungo mu buryo bwizewe neza cyane. Nyine naje gushaka umutungo nanjye ndumva nifuza gushaka uko bampa umutungo. Isoko profitira mu kavuyo nanyura mu zihe nzira kugira ngo mbe nawubona? Mugaragira ati ko abonye ibintu ukoze akabona biteye ubwoba cyangwa ni ibintu bitangaje cyane, ati akaba nawe yarakeneye ko wenda yabona umutungo ariko ngo yarigeze no kubikubwiraho ngo uramubwira ati rwose nta kibazo bimeze bite? Twarabivuganyeho ndamubwira ngo nta kibazo, ariko kubera akazanye na mugenzi we akaba areba ibintu maje gukora nawe. Noneho rero mukobwa nari nakubwiye ko uzanzanira amafaranga 5000 kugira ngo nzarebe uburyo cy'umutungo wawe ngutunganya. 5 ni ibigenda gute? Ni iby'igitambo, ni iby'umufuragiro nkuko mubyita twe ntabwo tuba tubisobanukiwe. Wamutumye iki n'iki bikoresho runaka? Wamutumye iki n'iki? Wamutumye 5000 nayo agomba kuba yitwaje. Yo kuba yitwaje akitwaza n'igitenge. Yego nakizanye. Kanyizane kiramo. Ese wakoze bagutuma ibintu ukabisiga? Nabizanye. Iki gitenge. Iki gitenge rero nicyo ndi bugushyire mu mutungo. Mukobwa 5000 nabyo wabinzaniye se? Nibyo ubwo hano urabirambikaho rero ibi 5. Ibi 5 nibyo nshyiraho umuti wanjye kugira ngo umutungo wanze kugwa. None se mukobwa niba nubona urawushaka mu madolari ko ari igihe waba ushaka kujya mu bihugu byo hanze urawushaka mu manyarwanda? Yego ndawushaka mu madolari. Ni mu mutungo rero ubwo ngubwo umutungo ngiye kuguhereza ni miliyoni 50 zonyine kuko izo ngizo zaje kugira akamaro kandi nanone nuzanazibona uzasengerere wowe inshuti yawe mwazanye uwo mutungo. Rero ndaje nguguhereze umutungo ndi buguhereze aya mafaranga nawe kurambere. Tubireba muga birabera hano tubireba. Birabera hano ariko birasaba ngo mukobwa kubera ko umutungo nyine kuwutanga batari ibintu byoroshye. Ubwo rero umutungo wanyu ngiye kubaha Umutungo mwabonye umutungo urimo uramanuka. Umutungo uyu urahageze. Umutungo turagabana turinganize, ni ukuri nawe turaguha pe, turaguha, umva turaguha, urakoze. Arama. Ego ndumva njye nkeneye gukiza ababyeyi banjye. Ubu mama ari mu bitaro, yabuze ubufasha, yabuze uko yabigenza, ariko kuba mbanye aya mafaranga rwose ngiye kugenda amufashe ndebe ko yava mu bitaro yabuze yo kujya. Ntabwo yishyura ibitaro gusa, miliyoni hafi 50 z'amadolari ndumva amasamba arimo n'ibiki byose birimo. Yego imishinga nkora ndanacuruza mu isoko nyine. Ubwo ugiye gushinga amangazini rero? Ndashinga akabutike koroheje, andi nyashiriremo mama mu bitaro, andi nyashire mama mu bitaro nkabigeza hariya. Umutungo ndawubahereje, muwakire neza, mugengo mubifashe neza. Umutungo mubakire neza, mujyane muwushyire abakurambere, muwugire gutya. Akira mfashe. Sawa abakobwa muzawukoreshe neza. Ubu buhanga bukura he? Ubuhanga bukura mu bakurambere. Ngende umujye mfite ubuhanga burenze nanjye nabonye mbwisangamo gutya, abantu bakajya bansanga n'abataraba n'abanyamahanga baraza banaba, ntabwo ari aba bonyine. Ejo bundi hari umuntu wari uturutse Tanzania yaraje nawe ari ukomeza ati nashaka umutungo, ngewe umutungo ndawutanga kandi nkawutanga umutungo nanze ugira akamaro bana ba. Izindi ngaruka bigira? Nta ngaruka bigira, ntazo, nta n'ikindi kibazo bigira. Umutungo mba guhaye ni umutungo ugomba gukoresha ukawukoresha neza, nta zindi ngaruka bitera. Ari amafaranga utanze yari ahurira n'aya mazi cyangwa n'imbaraga guhabwa n'abakuru wambwa nuko biba biri mu mbaraga z'abakuru z'abakurambere, ntago ari imbaraga z'abakurambere nibo bazigira gute, bazishyiramo nkagira gute, nkabona umutungo, nkabona uko nkora, nkakora ibintu byose bishoboka. Nkakora ibintu byose bishoboka, nkakoresha ibishoboka ibyo byose bigira gute, byose bikabigira gute, bikagira. Naho bana baje rero handi hantu ubu abakurambere babundaze kuva na kera kose nari mbikoze, dore urabona ko shaje. None ubu ngubu rero umutungo ngenda ndawutanga kuko ni muganga wizewe neza, nta wundi muganga wizewe neza uretse njyewe, kandi na nomero nayibahaye byose mwazashakira kuri iyo nomero babahaye. Niyo ngiyo nibo muzashakira, niyo yaba ari mu mahanga, n'igihe bazajya mu mahanga bambwiye ko mugiye kujya mu mahanga muzayitange kuri WhatsApp. Iyo nomero ni iyanjye yizewe neza, iyizanjye n'igihe cyose, kandi muzahora ikibazo cyacyo cyose cyananiranye njyewe ndizeye kuko abakurambere banjye bampa imbaraga nyinshi cyane zirenze ukwemera. Ubu ngubu ugiye kujya ku gicumbi, ubu aya mazi niyo ucamo? Nge aya mazi nyacamo nta n'ikibazo abantwaye, ngenda gutamenya kona narimo nkagera ku gicumbi wanjye. Nigendere bakunzi bacu, mubonye uko bigenze, nanjye kugenda natake bari abakobwa ndebe ko banyihera aka essence, ubundi nisubira aho naturutse. Ubwo ibindi nomero yayibahaye muzajya muri ndeberaho mumuhamagarireho, nta kundi nuko murakoze, kandi kuba musanze ahantu aho nkorera ubuvuzi bwa gakondo mvura n'ibindi byose muzajye mushimira kandi mushima abantu bose baranshima. Ubundi nge shimwa n'abantu nibo bagenda banyamamaza nkuko abana mbaha umutungo n'ubundi no mu mahanga naho nagezeyo nta kundi. Bakunzi bacu rero ngiye kugenda, buri muntu wese yagiye abibona ubwo uzamukenera nomero ye ndazikurikira ku kiganiro muze kuyibona. Ngeweho unyeneye wese ni ukumamaga kuri 078 92 71 685. Bye bye.